mu by'ukuri nahisemo kuguma kubakinira ku gihe kingana gutyo kuko ni ekipe nziza imyaka ibiri nari nyimazemo naranyuzwe narahishimiye mbona ni ahantu heza gusa nanone iyo umuntu asinya iyo myaka ntabwo bivuze ngo azahaguma mpaka icyo gihe ushobora kubona ekipe ikanshima nkaba nakumvikana na efuperi bakangurisha ariko muri rusange nasinya iyo myaka kugira ngo icya icyambere ngire sekirite y'akazi kange icya kabiri nyine umupira nuje numva ko mfite aho mbarizwa icya gatatu nyine nta puresho yo kuvuga ati ndi gushaka ikipe umwaka umwe uzarangira noneho nzajya hehe kugira ngo nkomeze nshake ababishinzwe aribo bazabimfashamo ariko ngenzi ko mfite akazi muri rusange muri rusange muri ekipa ya pl mfitemo intego zigera kuri ebyiri ntabwo ari intego nyinshi icya mbere nifuza ko aperi muri iki gihe nasinyanye nayo byibura mu gihe cya vuba gishoboka nzagirana na yo mu matsinda kuko ni intego za ekipe muri rusange rero nanjye nabigize nk'inshingano zanjye kuko ni n'ibintu nahuye nabyo nzi nzi agaciro kabyo nzi uburyo abantu baba babyifuza intego ya kabiri mfite ni uko iyo myaka na sinya ntabwo ngomba kuyimaramo wari umunsi wari umunsi utoroshye mu buzima bwanjye kuko nagiye ku kibuga nza fanabikipe ya peri ni benshi baradutegereje sanga hari na ba riyo siporo ekipi nari mvuyemo naho bahari bari kutubwira amagambo atari meza batatwishimiye kuko ni ibintu biweho mu mupira ntabwo ushobora gusiga umuntu atabyifuza ngo asigare yishime nta ntangaruka na na zimwe byakugezeho mu gushifitinga ujya mu ikipe ape muri rusange ku buzima bwanjye nta ngaruka byangizeho gusa byagiye bibabaza abantu bamwe bari inshuti zanjye muri ekipe ya riyo siporo harimo umumama bita mama hajati ni umumama wababaye cyane kuko ndabyibuka muhamagara amubwira ko ngiye muri aperi ari mu bantu na bwije ukuri mubwira ko ariho ngiye yarababaye ararira kuri telefone numva bine yagahina ikindi inzu nakodeshaga icyo gihe narakodeshaga nyirayo yari umurenge muri rusange mvitasiyo narazibonye ahantu tsiri yagiye muri icyo gihugu nanjye baranshakaga, ariko hari ekipe zitandukanye na invitasiyo bayohereje gusa hari ibyo n'abasabye biragorana kuboneka kandi nk'umuntu ufite famiye ntabwo upfa kugenda ahantu utizeye neza biba bitandukanye n'umuntu ushobora kugenda yireba ku giti cye naganire n'umuryango mbona ibyo bari kuma n'imibereho yabo nshobora kugira mbona si ibintu bimfavoriza nk'umuntu ufite famiye nifuzaga ko banwarira umuryango wose bambwira ko nabasha gutegereza mu gihe kingana n'umwaka mbona bidashoboka kuko n'ibintu bamaga ntabwo byari ibintu bihambaye ku buryo byatuma mva mu ikipe narindwi ndabizi muri ekipe y'igihugu ntabwo ndagira amahirwe yo kubona umwanya nk'uko mbyifuza gusa nanone ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye ntabwo umwanya umuntu awubona uko awushaka kandi kubona umwanya muri ekipe biterwa n'abakinnyi bahari umwanya nyineho uriho abakinnyi bananze mu kibuga kandi batari n'abaswa ariko ubu ngeze mu bihe byo gutanga akazi mu ikipe y'igihugu ariko akenshi nk'abanyamahanga nagize amahirwe yo gukinana nabo ngewe yarakubwira bugatuze urugero mwange nigeze gukina hafi ya piyelo twakinanye mace nyinshi sezomye ebyiri zose kandi nange n'itetilere ariko iyo piyelo yambwiraga ngo jya ubwo nabaga numva ko ari aho kuko ndamuranga abona ni mukuru kandi nkabona hari n'ibyo nshobora kumwigiraho nkubu kugira n'inyuke mwireke dati iki mba mvuga ati ashobora no kunsubiza nabi nshobora kumubwira ati iki” akavuga se ubundi Jaber arabimbira arandusha ugasanga bishobora kubimwe mu mpamvu ishobora gutuma abakinyi koko gusa nanone umupira wo mu Rwanda usanga wasubiye hasi mu bintu by'ubukungu muri rusange kuko niba ukeneye munyamahanga n'ubwo abanyamahanga bose bakina mu Rwanda ntekereza ko nanu mukina muri ekipe y'igihugu banzamo aba hari kugeza ubusinzi hari uhari anahari babari babiri kandi hari abanyamahanga benshi muri championnat yacu ariko ngo ubone umunyamahanga ufite karite nziza kugeza kuri ikigihe mu murwanda ikipe nyinshi usanga sinzi ko zabishoboa kisigaiho uh, umuntu miliyoni 10 ukumva ngo ni nyinshi zamuhemaenda magana ngo ubone umunyamahanga uri rwego rwiza uzemera ibyo biba bigoye abanyamahanga nibyo hari cyo bashobora gufasha kukonkub si ngo mesi nta kintu afasha shampiyona ya esipanje kirahari kinini kuko niyo mukinnyi ukomeye bafitemo kirisitiya nonene abaruka ko umuntu ararebye shampiyona butare yanini bo bantu bambere abona mbere yabaye imobire kuko hari urwego bariho ruri hejuru ntujya mu bwongereza nuko ahantu hose ushobora gusanga umukinnyi ukomeye muri shampiyona umwe babiri batatu atari umwongereza ugasaba abongereza bashobora kuza nyuma yaho hafi ariko ikibazo ese mu rwanda koko abanyamahanga bashobora gufasha ariko se tuzabona abashoboye dushobora kwigiraho hari ikipe ifite ubwo bushobozi bwo kuzana ushobora gutanga uwo umusaruro atari ukuvuga ngo ni umunyamahanga gusa kuba izi ni umunyamahanga si bivuze ati hari icyo ushobora guhindura ariko ubushobozi bw'uwo mukinnyi bitewe n'urwego ariho hari icyo ngi nshobora kumwigiraho ariko nanone nuzane uwo turi ku rwego rumwe uzasanga ari ahandi nta kintu ari bumufashe rero ku gihe cyabaje akeneye abamigwinge uko wari ubivuze habaga abanyamahanga nawe urebe ukavuga ati uyu mukinnyi ni umukinnyi pe uyu mukinnyi hari icyo nshobora kumwigiraho Ntekereza ko ariyo mpamvu ba migwi bakuze koko bakina igihe kinini abakinnyi bakomeye muri iki gihugu bakina imyaka igera kuri cumi n'itanu kandi bari kuri topu rero kugira ngo ibyo bintu bigereho ni uko uba ufite pereshe yo guhora ushaka umwanya rero twe mu rwanda sinatinya kubivuga no muri ekipe y'igihugu bibamo usanga abakinnyi bakiri bato si ngo gukina biba byaboroheye kuko buriya kubona umwanya niyo baba ari mu bana b'imyaka itanu kuko hajyamo cumi n'umwe gusa n'ubundi umwanya uragora ariko kuko ubikora uyu munsi ukavuga n'ubundi n'ejo nzagaruka mbikore usanga hari resiponsabiriti umukinnyi atagira rero iyo uzi ko ukinana n'umuntu mutava hamwe mupfana akazi gusa hari icyo bishobora kukongerera afite umudamu ariko nanone akagira umudamu mwiza biramworohereza mu kazi ke kuko amufasha kukageraho rero gushaka umugore biba ari ibintu byiza kuko bikurinda siteresi iyo ukina wahoreye washwanye n'umukunzi k'ukopine mwashwanye hari icyo bishobora guhindura uyu mudamu wo tuzamubona ari umufitabareri urabona hano yari agifite ameza ariko urabona ukuntu akina umupira ubungubu bwamaze kuwumenya cyane ni umuhanga cyane mu minsi mike azakira